Sonyambo rero mubonye bona numukobwa mwiza ndavuga ni muri proje buri zacu ngiri kora filime bona arimo twana twiza gindi masura yaje jisho irakuryohera nawe ndavuga ati uyu mwana rero namubyaza umusaruro nabikoze nize n'undi muntu wamaye imbaraga none zo kwizera ko bintu nabigeraho yago nawe byarimo ndanamushimira cyane kuko ari mu bantu bampromotinze cyane no kageraho akanarakara nk'ari mukuru wanjye iyo cyose wihaye byo kwigirishwa umutima mwiza ukaba kaba perfect bacu mugani ngo nobody is perfect wowe uri perfect ibyo bimenye ko shitana ari hafi yawe eh ubyitaga iki nk'umuntu uziyago nk'umuntu wabanye na yago igihe kirekire nyibona nase uvuga ijambo rimwe uwanze kuvuga yeze mu nda kwa nyina nibyo jageze ngo agisubize utishimiye Natakaye